Ugiye ubikora ukiri ukumva udashaka kurangiza vuba, yewe n'iminota 30 yashyira cyangwa 40, bitewe n'ukuntu wabitwaye. Hari igihe urongora uri kuvuga ati: "Uriya mukobwa nzamurongora mwemeze." Wamurongora uzi ko ugiye kumwemeza, ukumva ziraje. Twongeye kubasuhuza, nshuti bakunze bakurikiye iki kiganiro. Uyu ni wa mwanya mwiza aho tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Rero nabazaniye ikiganiro cyerekeranye n'ukuntu umugabo ashobora kurongora ari kumva adashaka kurangiza vuba kandi bikamukundira. Rero iyo urongoye ukumva udashaka kurangiza vuba, hari technique ukoresha. Abantu benshi iyo bari kurongora, bo bararongora bakavuga ati: "Kuki ndarangiza? Ndi kumva nshaka kurangiza." Nyine wagahora muri "ngiye kurangiza, ngiye kurangiza", sibyo? Ariko biriya ntabwo aba ari byiza. Yego biba byiza, ariko si byiza ku muntu uba muri kumwe. Ngiye kubibira ibanga rero ryatuma utarangiza vuba. Uri umusore, uri umugabo, niba uri kurongora umukobwa, ukamurongora, ukamucumita, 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 byagera hagati ukumva ugiye kurangiza kandi uri kumva ugikeneye gucumita, uzahita uyikuramo direct. Mu gihe uri kumva bigiye kuza, uzahita uyikuramo. Nurangiza ujijishe umukobwa. Urabizi zihita zisubirayo. Ujijishe umukobwa, umuganize, uhita uvuga ati: "Chérie, bimeze ute?" Uhita umubwira nyine, unamwibwirishwe ngo hindura posture. We ntamenye ibibaye, we azagira koko ngo wari ugiye guhindura posture, sibyo? Nurangiza umubirindure gake gake, umuganiza gake gake, ntabwo azamenya ngo byagenze ute, sibyo? Nta nubwo azamenya niba wari ugiye kurangiza ugahita ubisubika, sibyo? Nurangiza umwiganishweho: "Chérie, byari bimeze gute? Amakuru yawe? Urakomeye se?" Umva, umwivugishweho utugambo dushoboka twinshi. Noneho nimumara gufata indi posture, wongere uyishyiremo, wongere urongore. Ngiye nkubwize ukuri, ugiye ubikora ukiri ukumva udashaka kurangiza vuba, yewe n'iminota 30 yashyira cyangwa 40, bitewe n'ukuntu wabitwaye. Hari igihe urongora uri kuvuga ati: "Uriya mukobwa nzamurongora mwemeze." Wamurongora uzi ko ugiye kumwemeza, ukumva ziraje. Rero iyo uri kumva ziri hafi, mu nzira ugeze ahandi biba bitangiye kuryoha, we uremera ugahara ubwo buryohe bwawe, warangiza ukayikuramo, ukajijisha umukobwa. Icyo gihe ntabwo zihita zisubirayo.